Rero jyewe nitwa Immaculée, mwese muranzi, ndi mushiki wa Sam. Aba belle-sœur wanjye ugiye kujya ukongera. Nkaba ndi belle-sœur wa Niki. Murakoze cyane. Nanjye nitwa Ingrid, nkaba ndi inshuti ya Immaculée. Nishimiye kubona ibi birori. Murakoze. Nanjye nitwa Nyambo, nkaba ndi madamu Mugari, nkaba ndi inshuti y'umuryango, nkaba ndi n'inshuti cyane na Nancy. Murakoze. Murakoze. Murakoze cyane. Nanjye nitwa Gakwandi, nkaba ndi inshuti na Sam, nkaba nezerewe kuba ndi hano kubw'umunezero wa Sam na fiancé wiwe. Murakoze. Murakoze. Nanjye nk'ibisanzwe nitwa Dudu, nkaba nkora muri kampani ya Boss. Oh, banyita Nshuti Morgan, nkaba ndi beau-frère wa Sam. Yeah. Murakoze cyane. Nanjye ni Sam, nkaba ndi CEO wa Sam Car Sales, tukaba dukorana na ba Morgan na Babu na chéri wanjye Niki. Kandi nishimiye kubamenya abo tutari tuziranye. Gakwandi we twariganye university, turacyari inshuti, yeah. Turi inshuti z'igihe kirekire. Yes. Tugeze ku mukobwa mwiza, ku mwamikazi wacu. Ese umugore ajya yivuga? Nanjye nitwa Keza Niki. Niko mubibona nyine. Ase ubwo nase kuki uwo mwana amuva? Gute se kandi? Iyo umbwira ko ngiye kuza muri ibi birori bimeze gutya, ukabineguza kare, nanjye nashaka umwenda nk'abandi, ushaka ngo nsebe? None ubizi neza ko ari umugabo wanjye. Ariko nabibwiye mama wawe, amubwira kumbwira yuko Sam azaporopoza Niki uzaze. Ahubwo nanjye nakubonye numva ndatangaye. Uburyo njyana amata, naguhamagara nkubaza icyo wanshakiraga, ko mama yambwiye ko uri kunshaka, ugahita umbwira ngo uranyeneye cyane, ngo nimusange hano, sumbwire ngo nivi, sumbwire ngo nkaziza gutya nk'imbobo mubizi umwe. Si wowe ngo uri kuri régime? Munsi régime, nta bintu bya régime bibaho ra. He, nta birimo. Rero uzaze wariye wananyweye. Sawa rero. Urugendo ni urw'agahato, nta kibazo. Na uzaze, ntabwo uzaza? Ese ukunda inshuti yawe akira ke ntabwo bikubera? Rero ugerageze ugire agenda sha, genda. Ese we wumva wazajya undajya nanjye amata? Ntabwo byakunda. Ntabwo simva noneho kuri kurasa ku ngingo. Ntawe ukunda amafaranga, uzi uzajya umanditse 5 za buri munsi. Imwe urabizi ko ari 2. Ndabizi. Oya, nako ni 250 yaruriye. Nta kibazo, apfa kuba ari meza erega. Uzi ko yandi tuyagura 1000 kandi ugasanga hari Aha yuko nyine gake gake. Ndaho ndaho nyine ndamenyereye. Wamenyereye. Njye rero umva, ndavuga naba ndi mu kazi kameze gute, uko byaba bimeze kose, navuze ni ngomba kurara nkugeze. No. Mba nkukumbuye. Nari nzi ko n'ubundi ukuntu nabonye uheruka wavuye aho umeze, nari nzi ko utamara kabiri utaje kunsura. Ni ukuri pe, birampangayikisha buriya. Akavuga buriya Morgan yarambwiye ati: "Ariko narakwiteje kukujyana," kuko muramubwira ameze gute, ameze ati se twavuganye, agira telefone, hari ahantu hari telefone agira. Telefone tugira. Ebana, ni ukuri, ni uko umeze gute se ahandi no? Bisanzwe. None se amakuru yo hanze se ameze ate? Ewe, biri aho nyine, bahanereye amabi. Narabyumvise, niko nayigiye kukubaza nyine. Ngo nyine uko deal iteye urakuzi, ngo yagutereye amavi byararangiye. Byararangiye ubu ngubu, ibintu biri kujya mu buryo uko tubishaka kabisa. Wumva nta kindi rero kigomba gukurikiraho, ni ukwihutisha ugakora ubukwe n'uriya musore hakiri kare. Natwe nibyo turimo, urumva bwo ivi ryaje, ibindi birahita byihura na yego. Mugende amahoro, unamusuhuze kandi yego. Erega njye n'ubu ngubu ntabwo ndabyumva. Ndabizi ukuri kwibaza impamvu ndi nakuzanye ahantu hameze gutya, uburyo nahamenye n'iki nyine. Ahubwo nsobanure gute ahantu. Meze neza ariko. Yego. Aha n'uyu nguyu rero, dore yanahageze. Kwishima. Ni ukuri pe, mwakabyaramwe, mukore subscribe kuri iyi channel ubundi.